Ndongeye ndabasuhuje abakunzi ba YouTube channel ntuyo bayoboka Yesu 2023. Ngiye mwumva kuri mikoro nitwa Steven, kuri telefone turi kumwe n'umuhanuzi Jean Claude, wa wundi mwakunze cyane muri benshi. Reka tumwakire ahasigaye atagezeho iby'Imana yamutumye. Jean Claude, umeze neza? Waramukanye amahoro y'Imana? Turamukanye amahoro y'Imana. Natwe nta kibazo dufite, tugushima Imana. Ubu umukumwe twabazima. Mumeze neza mu rugo? Nta n'umwe urwaye? Natwe tumeze neza, usibye umwana mutoya. Tumeze neza mu buzima busanzwe. Turi kubifata uko biri, ariko Imana irahari, ifite ukuri, ariko ifite ukuri izamukiza. Yarwaye se? Arwaye, kandi iyo umuntu ari mu Mana neza akabihagazemo neza, n'ubundi agomba guhura n'ikigeragezo, yahura nacyo akacyicaramo, ariko Imana ikabyemera, tugakomeza tugasenga Imana, tugakomeza tukayivugira. Imana imukize mu izina rya Yesu. Reka noneho umwanya ni uwawe, noneho ugire ibyo uvuga Imana yagutumye. Warumbwiye yuko ufite ubutumwa ushaka gutambutsa Imana yaguhaye, ndagira ngo noneho ufate umwanya ubugeze ku batuye isi, ariko utangire usenga. Yego. Nyagasani Data wa twese wo mu ijuru, uri Imana ishobora byose, uri Imana ntacyakunanira, urashoboye ku mwana w'umuntu. Niyo mpamvu dukwinginze muri aka kanya no kuri iyi saha. Hari abageze ahacicikirwa, Mana bavuye muri uyu mubiri, turasenze cyane ubakire n'uwawe mu ijuru, kubera uri Imana ishobora byose, kandi urabyemera kandi ukabishimira. Niyo mpamvu tukwinginze rero, nkweretse abatuye isi, nkweretse igihugu cyacu, nkweretse Burundi, nkweretse Congo, nkweretse Zambia, abatuye ku mugabane w'isi bose ndabakweretse, kubera uri Imana urebera aho tutareba. Abo bose Uwiteka adashobora byose bafiteho ubushobozi n'ububasha. Niyo mpamvu tukwinginze, niyo mpamvu Uwiteka Nyagasani Imana waremye umwana w'umuntu ukamushyiraho umwuka. Niyo mpamvu wambwiye ko ngo mbese uramutse uje Uwiteka adashobora byose, buri muntu wese ukamwishyuza umwuka wamuhaye ngo nta kiguzi yabona. Ariko ndashinze cyane kubera uri nyemuhe kandi ukaba uri nyemimbabazi, turakwinginze rero muri aka kanya uze ubushobozi uzubane nanjye. Dore ndi wa mugaragu wawe Uwiteka adashobora byose, wambaye inyama n'amaraso. Uwiteka adashobora byose, Uwiteka Papa ushobora byose, ntacyakunanira. Mana adashobora byose, nanjye ntacyo maze, ndi imbere zawe nta n'icyo ndi cyo. Ahubwo Uwiteka adashobora byose, ko dufashe ukuboko kwawe k'uburyo, turakwinginze rero, twambike imbaraga muri aka kanya, wongere utambutse ibyawe. Ashobora byose wo mu ijuru, wambwiye ko nimba utambutse kandi byihuse cyane. Niyo mpamvu nsenze cyane nkwinginga rero, ashobora byose Imana umwe gushoboza ko ari mpagarare nawe, umwe mikoro mbashe kuvuga. Nimara kuvuga Nyagasani Imana wivugire, abatuye isi Nyagasani Imana bose baramuka bagumvishe bagahinduka bakaguhindukirira, nabwo tuzagushima izina rya Nyagasani. Ndatatuka isi umwijima yawe kuri kuri washa kuva kipiti mwana wacu. Amen. Yambwiye batuye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, Yesu nashimwe cyane. Burundi, kambwira abatuye mu Burundi, Yesu nashimwe cyane. Kambwira abatuye Congo, Yesu nashimwe cyane. Kandi bakomeze kuguma muri urwo rugamba rurashira. Nabwira abatuye Aziya, Amerika, nibakomere cyane, bakurikiye Yesu. Yesu ni we ushoboye byose. Nabwira abatuye ku mipaka ijya no hino, ntitubashe kuvuga kurondora, nabo nibakomere cyane. Yesu nashimwe cyane. Imana icyo yambwiye ngo nimbwire abatuye isi, nimbwire abapasiteri ndetse n'abashumba, nimbwire abaririmbyi ndetse n'abadiyakoni. Irambwira ngo mbese ibishingikirije ku bapasiteri n'abarimu, ibyo bababwira byose bakabyumva mu matwi yabo. Mbese igihe Yesu azaba aje yururutse, bakabura aho bahungira, bazahungira kwa pasiteri mu rugo. Bana irambwira ngo
ubambwirire ngo nibave ku myumvire y'abana b'abantu, ahubwo bareke Uwiteka bayobore. Yambwira ngo reba, yabwiye umwana w'umuntu, ahubwo yanga kumva. Irambwira ngo ubambwirire ngo nibakomeze baririmbe, bakomeze bandi bari bate inzu yayo. Irambwira ngo ni Imana yongeye kwirahira, ni Imana yongeye kwivugira, iragarutse kandi igarukanye n'umujinya mwinshi. Irambwira ngo nimbwire n'abahanuzi, ugasanga umuhanuzi ari kwiyoberanya, yarasambanye, yarateye mu mwana w'umukobwa w'abandi inda, akagenda agahungira mu kandi karere, akagenda agahunga, ndari kujya kuvuga izina ry'Imana. Irambwira ngo ibyo bintu yarabyitegereje, yumvira ababaye cyane. Irongera irambwira ngo mu bashumba ndariko ngo si bose, yangereranyije. Irambwira ngo mu bashumba ngo mbese ari intama ijana, izo ntama zose zirakijijwe. Irangize ndamubwira ati yego. Arangije nagiye kubona mbona n'ubundi angeretse izo ntama. Amaze kunyereka izo ntama, nabonaga izo ntama zimwe ari umweru ariko izindi zivanzemo umukara. Arambwira, numva ijwi rirambwiye ngo izo ntama wazitegereje? Ndamubwira ati ndi kuzireba. Arambwira ngo genda uzikubite. Nagiye kureba, nagiye kuzishorera, mbona zimwe ziri guhundagara, nkabona izindi zifite imbaraga. Maze ndi kujya sunikiriza za zindi ziri guhundagara, ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo none izo ntama zose zifite imbaraga kimwe. Ndamubwira ngo hoya, ntabwo zifite imbaraga kimwe. Nagiye kubona mbona haje umuntu nabonaga ari umugabo, araza azihagarara mo hagati, arambura ukuboko. Nagiye kubona mbona za ntama ijana narishoreye, ngiye kubona mbona za ntama ebyiri, eshatu, enye, mbona nizo zifite imbaraga, mbona nizo wa mugabo ajyanye. Umva ijwi riramanutse rirambwira ngo wabibonye? Ndamubwira ati ndabyitegereje, mbona wa mugabo, mbona n'undi ajyanye za ntama eshatu zonyine. Amaze kujyana intama eshatu, nagiye kubona mbona za ntama zose zari zisigaye n'ubundi mbona zose zirahundagaye. Nagiye kubona mbona za ntama harimo izihaka, maze kubona harimo izihaka mbona zirabyaye, mbona habyayemo ebyiri. Maze kubona habyayemo ebyiri za ntama, nagiye kubona mbona zimeze nk'iziryama, mbona ziraramye mu kirere. Uwiteka ngiye arambwira ngo zegere. Ndamutse ndazegera, maze kuzegera za ntama ndazibwira ngo nishingikirije ku mwana w'umuntu, none akaba abasize. Intama za ntama ebyiri maze kubyara, mbona zikomeje kureba hejuru, mbona twa dutama dutoya tumaze kubyara, mbona tukisabiza. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo itegereze utwo twana duto. Nditegereza. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo ukuri kubona utwo twana turi kwisabiza, turanezerewe. Ariko nubwo turi kwisabiza, ntabwo tuzi ibituye muri iyi si. Turacyari kwisabiza, turacyaneze kandi turacyafite imbaraga. Ariko ifi mara kungana na nyina, umwana w'umuntu azaziyobora, amara kuziyobora nazo zumvire wa mwana w'umuntu. Ati zo za nyina uko nazijyanye zumvire umwana w'umuntu, zimaze kumvira umwana w'umuntu, babyishyiramo, bamaze kubyishyiramo, umwana w'umuntu arababwira ngo
urusengero nta muntu uzigira ufunga urusengero ndetse n'ibyorezo bizigira biza. Imana imaze kumbwira ayo magambo nakomeje kwitegereza za nama, nagiye kora mbona za nama haje umuntu wari ufite inkota, ngo nabonaga ari umugabo ufite uburakari bwinshi, nkabona afite uburakari. Nagiye kora mbona agiye muri za nama azikubita imitwe, uko ari gukubita za nama ya mitwe nkabona inama iri kujya ivamo umwuka ivamo umwuka. Nagiye kora mbona zose arazihetuye, maze kuzihetura ngiye kora mbona hasigaye twa twana dutoya, twa twana dutoya nagiye kora mbona aradufashe, amaze kudufata aratujyana adushyira mu maboko ye mu biganza bye. Nagiye kora mbona aratujyanye za nama zindi mbona zisigaye imirambo mbona zisigaye aho ngaho twari turi. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo witegereze itegereze. Ndabona ati mbese izi nama ndiko na uriya muntu azicisha inyota biragenda gute? Uwiteka arambwira ngo reba, ari ukugira mbone abana b'abantu bakababwira ngo barasenga kandi ngo barakijijwe kandi badakijijwe. Umwana w'umuntu ameze nka ziriya nama uko nazikwerekaga, izo bajyanye eshatu nizo zikijijwe mu nama ijana. Ngiye kubona ijwi nagiye kumva numva riragiye. Uwiteka amaze undi mwanya, Uwiteka ngiye kumva numva ijwi rikuza rihorera, ariko numvaga rihorera ari mu rusengero, rirahorera cyane rirahorera. Ijwi rirambwira ngo genda ubwire, uzagende umbwirire abapasiteri ubambwirire ngo bayoboye, nabahaye inama zanjye baziyobore ariko baziyoboye nabi. Uzagende umbwirire abahanuzi ngo nahaye abahanuzi ibyanjye ari ukugira bagende bavuge ibyo nabategetse, ahubwo bakagenda bakavuga ibyo mu mitima yabo kugira ngo hatagira umuhanuzi uhagarikwa. Mana irambwira ngo nabo bahanuzi bose ngiye kubanyuraguramo. Ndamubaza mbese ni bose? Uwiteka arambwira ngo si bose. Arambwira ngo uko nakoretse ziriya nama ijana ngo niko n'abahanuzi bameze, nzajuguramo batatu. Irambwira ngo uko nakoretse ziriya nama mu bapasiteri bose siko bameze, nabo nzajuguramo abantu batatu. Irambwira ngo mu baririmbyi uko nakoretse ziriya nama nabo bose nzajuguramo abantu batatu. Bose uko ubuntu bwose uba mu rusengero ari abayobozi, nawo atayambwira ngo niko nzajoguramo abantu batatu. Ngiye kumva numva ijwi numva rikuhurira, numva rikomeje guhurira, nagiyumva ko ari mu rusengero ariko nkumva ijwi rikomera riri kurira, numva rirarize cyane, rirarira rirarira. Nagiye kubona mbona amanutse ibintu bimeze nk'amazi, bimaze kumanuka bimeze nk'amazi, uko byikubitaga ku isi byasandaraga ngaho nabirasandaye. Uwiteka arambwira ngo deba, dore amarira yanjye, deba amarira yanjye y'abakozi banjye bankorera by'ukuri, amarira bari kurira gangezeho, none nanjye dore ndayamanuye ku isi. Irambwira ngo nibyo abapasiteri n'abashumba bari kwibwira. Irambwira ngo mbabeshe ndabahaye utugurupe basenge, aho batasenze ahubwo bigira mu byabo, ahubwo bakagenda bakata indonke. Imana irambwira ngo uza ubambwirire ngo basigeho, rero nabo nibasigeho dore nje gukubita batababarira. Imana irambwira ngo mbese abantu bari kurira icyorezo cyateye kandi kikaba cyageze mu bihugu byanyu bituranye, kikaba cyinjiye mu gihugu hagati, kandi abana b'abantu bakaba bari kucyita izina, kandi ngo abana b'abantu bakaba bari kugishakira umuti. Mbese uwo muti uzakora icyo cyorezo ari Uwiteka wakizanye. Imana irambwira ngo nimuve ku giti, irambwira ngo nimuve ku bana b'abantu ahubwo muyikurikire. Imana irambwira ngo uzababwire ubarangurure, uzemera kumva zumve, uzanga zanjye. Imana irambwira ngo icyorezo kandi kije cyihuse. Irambwira ngo cyatangiye ngo mu bihugu byacu by'abaturanyi, ariko irambwira ngo cyane cyane ubu mu Bugande, cyane cyane muri Kongo ndetse no mu Burundi. Imana irambwira ngo naho cyarinjiye.
nanirambwira ngo basenge cyane, ngo basenge bakurikire Uwiteka bahanga amaso mu ijuru hari icyo Imana yakora. Ariko kubera n'abana b'abantu bari kwanga kumvira Uwiteka, Uwiteka yamubwiye ngo azanye umujinya mwinshi n'uburakari. Imana yambwiye ngo ngabantu bishingikirije ngo n'intambara ngizaba. Imana irambwira ngo mbabwire ngo nguko bishingikirije ngari intambara ngo siko bizamera, ngaho bicaho bakeka ngaho ikizira kizaturuka nta mwana w'umuntu uhaze. Irambwira ngo nibasigeho, irambwiye ngo nimbabwiye ngo basigeho rero ngahubwo bihane bakiranuke. Yagiye kubona mbona murandahano mu rusengero iwacu, ngiye kubona mbona ndi mu rusengero iwacu ku mudugudu wacu wa Muremure. Yagiye kubona mbona abaririmbyi bari kuririmba, mbona pasiteri nawe nuko. Mana irambwira ngo deba uriya muntu yayoboje inama. Mana irambwira ngo nawe deba rwa rusengero uko ndukweretse, ndetse n'isengero zose nje kuzikinga, kandi abapasiteri benshi bazapfa nabi, kandi abapasiteri benshi bazahagarikwa, kandi naneguza. Mana irambwira ngo umuntu wese nihane, nihane ave mu byo arimo. Uyu muntu wese nakizwe ave mu byo arimo. Nagiye kumva numva ijwi nanone rongereraje biza biri gutatabaza cyane. Yekumva numva Uwiteka arambwiye ngo ninge Uwiteka. Yavugaga hejuru mu kirere nkumva ari kusatira. Mana irambwira ngo nigishije umwana w'umuntu yange kumva. Mana irambwira ngo nje gufunga isengero. Mana irambwira ngo nje gufunga n'ababake. Mana irambwira ngo ikintu cyose nje kugifunga, ngo cyane cyane urusengero. Inzu zanjye bazigizemo nk'akabyiniro, inzu zanjye bazigizemo nk'isoko. Mana irambwira ngo dore isengero nje kuzifunga, kandi nje kuzifunga byihuse cyane. Mana irambwira ngo abapasiteri bishingikirije mu rusengero, Imana irambwira ngo ndiba ngiye kuziha marayika wanjye, kandi kugira zongere zifungurwe. Umuntu wese azari gukiranuka, azaba yarakiranutse mu mutima. Umuntu wese azari kuvugana na mugenzi we neza. Mana irambwira ngo rero ije gufunga isengero. Mana yambwiye ngo nimbivuge cyane. Mana yambwiye ngo nimbivuge isengero zije gufungwa, ngo ndetse n'imirenge nayo izanafungwa, ngo serivisi zose zishoboka zose icyo gihe muri icyo gihe nazo zizafungwa. Mana irambwira ngo imidugudu imwe n'imwe bizasenywa, ngo ahandi bahubake amashuri y'abana, abandi ahandi bahashinge bahubake amazu y'abatishoboye. Ngo kwa Uwiteka niko yazaba yarushimye kandi azaba yabyemeye. Mana irambwira ngo muzagende umbwire ku mudugudu wanyu imbese bishingikirije kuki. Mana irambwira ngo uzabwire undi mudugudu waduhanga mbwe mbese ngo mwarimu wawe yishingikirije kuki. Irambwira ngo abo bose nicyo bishingikirijeho ngije kugihirika, kandi nje kugifunga ko Imana yambwiye, kandi ko yanumye. Mana irambwira ngo yewe muntu nawe uri gutatabaza ngo nta kazi ufite, irambwira ngo kizwa kandi wihane. Umara kwihana ukerwa ndi iby'akazi Imana izabiguha, kandi wihane na madamu wawe Imana igira icyo ikora. Mana irambwira ngo ngarure mu mahanga ngo abuze urubyaro umugore n'umugabo ngo bari muri Amerika, ngariko ngo baturutse muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Irambwira ngo umugore n'umugabo ngo narubyaro ngo kandi bageze mu myaka 40. Mana irambwira ngo kwihana kwabo byarabananiye. Mana irambwira ngo nibihane rero ngo mbahe urubyaro, ngo mbahe urubyaro ngo Imana agire icyo ikora. Irongera irambwira ngo mu gihugu hagati, ngo cyane cyane ngo za Kigali, ngo cyane cyane ngo za Kibuye, ngo mbese impande zose z'igihugu cyacu, ngo ari abantu ngo bafite imyaka 55, ngo yaba umugore n'umugabo, ngo abo bose ngo nta rubyaro bafite. Mana irambwira ngo nabo ubambwirire ngo unabyitegereje, nabitegereza bikanyobera,
ngo bagiye mu bupfumu bisiga imiti bari irasaga mana irambwira ngo nibave nibihane kandi berure ibamara kwerura nanga icyo nzakora uwiteka niko yambwiye ngo mbese bari guhanga amaso ku bana b'abantu baganga ku bukire mbese ubwo bukire bazabuvuza iki umwere kimbwo mbese nafunze urubyaro simbahe abana ndamira ngo naba bafite ngo mbese bamwe ngo bafite ibigeragezo ngabandi ngo ngabana babo ngo utavutse ari igicurama ngo utavutse ubwenge bwaragize bwaracuramye mara irambwira ngo ari urugo ndarindu ndigiga muri eshanu ngo zifite abo bana ngo babuze mu bwenge ariko abo bana bakaba ariho mana irambwira ngo muyitegereje umugore n'umugabo ngo uko bitwara mu macumbi yabo no mu miryango ngo ndetse n'ubusambanyi bwabo n'imitsi yabo ngo niyo mpamvu y'Uwiteka yabikoze mana irambwira ngo nibihane rero ngo bave ku byo barimo ngo bayikurikire ngo kubera ngo Uwiteka agiye kwimanukira ngo kandi uko agiye kumanuka ngo buri muntu wese azamukiza ukware imana irongera irambwira ngo ni ngende ngende kandi mvuge ndangurure irambwira ngo nimbwire ngo cyane cyane abahanzi ngo bikorera ku giti cyabo irambwira ngo mbese mwabahanzi mwe ngo abenshi bagiye kunyongwa ubwo abandi bakaba bagiye kubica mu mashyamba no mu maseragogi ngo mbese muzatakambira he cyane cyane imana irambwira ngo nimbwire mbonye ngo nyamara ngo ashatse yayikurikira hakiri ku manwa ngo kubera ngo ibyo ngo nyamara ngo birakomeye ngo ibyo uyu mwaka kuriyo ngo birakomeye cyane imiti imana yambwiye irambwira ngo rero ngo ashatse ngo yagarukire ahageze ngo agapfukama ngo yaba ari hanze ngo yaba ari hehe ngo ahantu hose azaba ari ngo azapfukame ngo ari cyo Uwiteka azamubwira mu nzozi ngo kandi Uwiteka akambwira ngo ngo yigeze arara mu nzozi ngo arazibona arazitegereza ngo byabyutse ndabinuteye ubwoba arambwira ngo kuba ngo yishingikirije ngo akumva arakomeye mara arambwira ngo nakakomeye ngo dore ari ku iherezo rye mara arambwira ngo uyu mwaka ngo atabaye maso ngo bamunyonga byihuse cyane mara irambwira ngo nongere mbwire ngo cyane cyane abayobozi ngo abayobozi bayobora irambwira ngo nibayikurikire cyane ngo kandi bahanga amaso mu ijoro ngo cyane cyane n'abadamu mara yambwiye ngo rero ngo uzaramuka wumvishe ngo kandi akumva ijwi ry'Imana ngo akaramuka ngo abikurikiye ngo agapfukama ngo akihana kandi akirura ngo abike Imana izakora ariko Imana yambwiye ngo ndibanje kubasura kandi ngo ntako nzatinda Imana yambwiye ngo cyanzi Imana irambwira ngo mbwire abakongomani intambara nako zirashira ngo kandi urugamba ngo ruracyakomeje ngo cyane cyane z'abasisi kandi ngo nagomangira hageze ngo kandi hageze byihuse ngo nibitegure umushyitsi muhire nawe Imana yambwiye ngo niba abantu bose bazaramuka bumvisha ubutumwa ngo kandi ngo bagahanga amaso mu ijuru ngo Imana ikizakora iyo muntu nawe urukurira Imana yambwiye ngo mbese ibintu by'ubucuruzi bigiye kurira ngo mbese bikaba biri kuri umunsi n'ijoro ngo mbese bizagenda gute mukaba murukurira kandi ngo n'amafaranga n'amabanki ikaba igiye gufunga ngo mbese muzayiraganga n'iki irambwira ngo nawe asenze ngo kandi ngo yicwe n'inzara Imana irambwira ngo wayikurikiye ngo nasenge cyane Imana yambwiye ngo deba mu gihugu cyane warimo inari gutonoma cyane kandi yarasigiye gusohoka ibyo kuva mu kibiri nimara kuva mu kibiri uwari wese ndazabura ahunge kandi iyo nari zamuze kandi Imana yambwiye ngizanye korari ngizanye impande zose ngi impande z'iki gihugu ngo turere twose ngiye korari ngo na korari ngizasiga akarere ngo buri karere kose izageramo ngo kandi ngo iyo korari ngo yarabibwitswe ngo yise indirimbo zishoboka zose ngo ndetse n'abacuruzi ngo n'abavuzi b'ingoma ngo bazaba bari kubusa ngo hasi mu kabati ngo ndetse no ku misozi ngo abenshi bazazuma ngo buri muntu wese azakeza umukiza buri muntu wese azayakeza ngo umuziki ngo yaba ari mu icumbi ngo yaba ari mu icumbi ahemye ku musozi ngo buri muntu wese azawukeza kandi ngo umuntu wese ahantu azaba ari ngo niwe azajya ahagarara ngo ntakazajya arenga aho ngaho mbari yambwira ngo deba rero ngo dore mwishingikire intwaro zikomeye cyane ariko izo ntwaro imana yambwiye ngo nimwishingikire ku ntwaro zikomeye ahubwo ngo mwishingikirijeho ngo ahubwo ngo nimusenge cyane kubera ngo icyo imana iri gushaka ni ukwihana kwanyu ngo mumara kwihana ngo ari cyo imana izabakorera kandi mumara kwihana ngo ari cyo imana izabambika ihema ariko imana yambwiye ngo abayo ngo yarabameze kandi irabazi ngo yabambitse ihema irambwira ngo ku misozi itandukanye ngo abajya za kanyari ngo zakizabunwa irambwira ngo dore iyo misozi ngo bari kubahenekera irambwira ngo abajya ku musozi ngo bajye bagenda basenze
kandi ngo bagende ngo bibiragije uwiteka ngo kubera ngo ari minari ndi kubagenzura kandi ishaka kubaki ariko irambwira ngo ibimenyetso abenshi bazanabibona imana irambwira ngo umuntu wese urayijya kuri uwo musozi ndajya asenga cyane imana irambwira ngo ngo cyane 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 za ruhinge umusozi ku musozi irambwira ngo basenge cyane za kanyari ahehe na hehe uwiteka niko yarose imana irambwira ngo yewe banyarubafu mujya ku musozi mugasenga imana yambwiye ngo reba reba ku musozi aho ku musozi hari nari guturamo imana irambwira ngo nimusenge rero kandi ngo namwe mujye mujya ku musozi umamanje ngo ukuriye kuyama kandi mwamanje gusenga izajya ibiyoborera nk'imana yego uwiteka adashobora byose imana ishobora byose ntacyakunanira rero turakwinginze ubu butumwa bwawe uwiteka uko wabumaye dore ndabutambukije niyo mpamvu usenze cyane nk'inginga rero uzabasha kubwumva uzabasha gukiranuka kubera wanyeretse ko ufite umujinya n'uburakari bwinshi cyane wanyeretse uwiteka adashobora byose nawe igiye gutontoma kandi ikabijanye umujinya ndasenze cyane uzarengere ubwoko bwawe uzarengere abagaragu bawe bagukoreye kandi data twese uzabagiriye neza hari abari gutatabaza iby'ibi bihe dore dasha byose turi mu nzara iteye ubwoba cyane cyane mu mijyi y'abatuye mu mijyi ndetse n'abatuye mu giturage nabo bose bari gutatabaza nawe umuntu wese ari kurira uwiteka adashobora byose kubona imana nyamara ku ijambo ryawe rirambwa ngo tukwegera tugacisha bugufi uzatugirira neza kandi data twese tugakizwa nicyo ushaka muri twe ariko umwana w'umuntu yanze kumva akumvira yanze kumvira ijambo ryawe niyo mpamvu dusenze cyane turengeye abakora ku giti cyabo cyane cyane n'abanyamakuru nabo ndabasenye abafite n'iyica n'uwiteka adashobora byose dore bafite intambara ziteye ubwoba ariko ndabasengeye cyane ubona imana ikomeze ibahagararire dore bemeye kwitanga muri uyu murimo nta mwana w'umuntu uwiteka adashobora byose wabasha kwitanga muri uyu murimo n'amafaranga uwiteka adashobora byose baramo ariko ndasenze cyane ko uri imana nyamara ko yemeye kwitanga iyica n'idata twese mu ijoro imana dore ndayisengeye data twese ukomeze uyambi ubuhema bwawe ukomeze data uyu marayika nyagasirima arakomeze ayiyobore nk'imana data twese icyazabura umugaragu wa nyagasirima imana ijya imushoboza uwiteka adashobora byose imana mweretse umuryango we wose mweretse na madamu mu nzozi bararamo uwiteka adashobora byose imana ujye ubakingira ziriya nzozi bararamo mara kujya zibakeya nabwo tuzagushima izina ryawe n'igihugu usengeye uwiteka adashobora byose abayobozi uwiteka amara b'intara uburengerazuba uburengerazuba bwose nyagasirima imana dore ndagusengeye amajyepfo n'amajyaruguru abo bose uwiteka adashobora byose imana ndabasengeye cyane hari abayobozi nyagasirima imana badamaraye biyicariye ku ntebe z'ibyubahiro byabo ariko ndasenze cyane ko uri imana nyamara wabahindura bakabasha guhinduka bamara kubasha guhinduka nabwo tukazagushima izina ryawe uwiteka adashobora byose kuko uri imana ntacyakunanira rero uko nabukije ubutumwa bwawe uwiteka adashobora byose buri muntu wese uzabasha kubwumva data twese akabasha gukiranuka uzamuha umugisha kandi uzabashe guhindura ndetse n'abasambanyi wabahindura abajura wabahindura abaruzi wabahindura kubera ari wowe ushoboye byose data twese mu ijoro imana ikwiye kuyibahisha ubwa sikiriti umwami wacu amen shakurode urakoze wasoza uvuga nimero yawe ya telefone kugira ngo uwakenera kugira icyo akubaza kuri ibi bintu abe yaguhamagara ngo wakenera kumpamagara tukavugana yamamagara kuri 07 95 81 12 uwakenera kuvugana nanjye akaba afite ikibazo cyamuremereye twamufasha gusenga namufasha gusenga nicyo kintu namufashaho yanyemera kumpamagara naho araguhamagara ari kukubaza ku by'ubuhanuzi cyangwa ubutumwa bumaze gutambutsa ntabwo wagira icyo umufasha w'umusobanurira ndi mu mwuka namusobanurira nabwo abishaka namusobanurira ikimana nyeretse nicyo namusobanurira nacyo nakimusobanura nta kibazo ariko niyo yaguhamagara utari mu mwuka kubera ubuhana ubutumwa uba waratambukije ubu buzi wagira icyo umusobanuriraho namusobanurira nta kibazo nubwo namusobanurira imana ishimwe rero sawa imana iguhe umugisha kandi ikomeze kukongerera imbaraga nawe kandi nawe imana igushoboze mu kazi ukora kose ikwambika imbaraga igikongorera iguha amafaranga mbega aho ugera aho uzagenda hose ujye ugendana na marayika
Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha muvandimwe. Sawa sawa, turi kumwe. Yego.